Gucana inyuma kw'abashakanye biri mu mabanga tubika umunsi ku munsi mu kazi ko mu rugo. Hari igihe boss akubitsa ibanga, wareba nabi rikakumena inda. Ariko amagari yatewe hejuru, buri wese asamaye. Ese wakwemera gusama amagara ya boss wawe ngo ni uko uri umukozi we? Abagabo bararya imbwa zikishyura. Reka turebe mu rugo rwa Mufasa uyu munsi byagenze bite? Boss! Mufasa! My boss. Ngo yagira akagushyira mu ihurizo neza neza. Namugana itara telefone yagiye adasezeye, ntiyahukanye ngo umenye ko arahukanye. Tibaze ko ari no kumva none. Ibyago bibwira abagabo. Nk'uyu mugore yagiye wenda namuhamagara kugira ngo anyitabe akanguka. Cyakora ibigeragezo biragwira. Umuntu aragiye amaze ukwezi n'igice, nta gahunda yo kuvuga ngo aragiye, nta no kunsobanurira aho yagiye. Hari uko abagabo bakora amakosa ngo bagashaka abandi bagore cyangwa bakajya mu ndaya. Ngiye muri abankoresheje koko. Kumiro ni itushe. Shaka bigaseka n'akeza koko. Ko Diane ko ntazashaka umugore yajyaga agira uko abigenza. Kari ikiranire n'umubiri n'ubundi byose ni hahandi. Ubu yazaza atera guhasirira ngo nashatse abakobwa nagize. Agahinda ntikica. Alo. Hey. Bite? Njye ni fresh. Ese ko wanyanze? Cyangwa mwabaye bya bindi muvuga ngo umuntu ngo yashatse umugore ntakongera kumuvugisha. Se nyamara babivuga ukuri ko aho yaciye atajya aca urwango. None se warebye uko ungenza dore Iki se hari icyo utumva? Dore madamu yaragiye hashize amezi ayo. Yagiye adasezeye, agenda atavuze, ubu nyine ndi kwishakira undi wabuje bikanacamo neza banakwikwamira. Akaba ari wowe nyir'urugo. Kwa nyine buri ngo nihira igihe rega dore nicyo gihe nyine waho ugutezamo dore banguka dore meze nabi. Ngira uko nikiranura n'umubiri ndumva byanze. Mbabara nushaka umwe nohereze shoferi aza gufata ariko iminota 10 n'irenge pe. Sa baby banguka pe. Shasha na cast. Shasha. Yego yego. Ese ko mpamagara Shashanu mwese mukazana muri murafatanye, bite bya? Erega turi team. Boss, ntabwo uvuze. Turi urugaga rw'abikorera, nako rw'abagukorera. Umva rero, mfite umwana ugiye kuza kunsura. Umwana mabuja, murabizi ibintu yakoze, ko yagiye atanadusezeye ngo atubwiye ngo agiye hehe. Reka da, ugiye gushaka undi mugore? Umva se nyine, va muri ibyo ngibyo. Nta kana nyine kwakuta umuntu wagira ngo yikirane n'umubiri Mu bigo bya kera utarazana mama. Umva se kandi, we mabuja akazama ibyo bintu nza Ahubwo rero murebe ukuntu mutunganye naryo, kuko ndabizi ko ari buze ashonje. Genda urebe ukuntu muhata ibirayi hariya nawe. Ndumva amavuta yashizemo, ibido nayibonye hariya mwayigaramitse mu gitondo. Niba musigaye none muyanywa, sinzi ukuntu Amaze iminsi musigaye birashize. Nta kibazo, ugenda ufate amafaranga, ugenda uzane amavuta nayo ku muhanda. Simbuka ariko. Naribi. Uyu mwana Ubwo ni faster faster. Mugire vuba rwose, dore dore Yihutirwa dore. cyane. So ni bujera. Oh, baby. Hari nari mukumbuye. Ntabwo uzi ukuntu nawe mukumbuye. Boss arapfuye we, ajya kumurabura. Yeah. Ah. Ewe data. Kugiye kunywera amazi bikugenda iki? Mwana, unyweye amazi nisuki. Uzi icyo nari nyasukiye? Ibyo amazina ntabwo aribyo by'ubutema. Nese kuje uhonda inzu ugenda kuzikura ubundi bite? Uwo mukobwa aracyari. Cyane, ahubwo ubu nibwo bigeze aho biryoshye. Oya, wakigoryo, ubwo bigeze aho Filime bigeze aho iryoshye. Bigeze aho Ushaka tujya kumviriza se? Wapi, wagicucu we, banza wumve. Nari ndimo ndamanuka mu muhanda. Umanutse se bigende gute? Ndamanutse ndimo ndaza, sinzi ukuntu ndebye gutya, ariko se uyu munsi hari ikintu twigeze tunywa se? Ese urasaze mwana? Mabuja araje kandi azanye nawe murumuna we ugira amahane. Mbabone dute? Buki. Busi ni buriya mukobwa Buki. agiye hano yigendere. Buki. Ageze hano, wakicucu. Urasenyutse. Boss! Boss. Boss! Mufasa. Nyaruka, nyaruka, tabara, Tabara we, tabara we, tabara we, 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 Boss. we, karabaye, karabaye. Karabaye. Cyane byose ni urusaku gusa, ntabwo matwikiye. Karabaye. Ingwije mu Ku mujyi. muhanda. Ingwije mu mujyi. Ingwije mu mujyi, yaje akarimbuye. Mufasa, ariko uri kumva ubwo karacyari. Mabuja araje. Azanye na wa murumuna we ugira amahane, mana, boss none ararusenya. Ubwo karabaye. Imana we. Mu kijya baba we. Ari hano hafi kandi. Uramushyira he? Jyana, shyira aho ngaho. Reba, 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 reba. Ibyo ari byo byose ageze hano hafi. Ngenda. Bose barakwica. Niwe nukubise ku muryango. Oya, ntabwo ari we. Ntabwo araza. Awe. Ubu biragenda bite? Biragenda bite rero? Sikari kabaye. Shyashya rero. Karabaye. Umva, umva, mutuze mbabwire. Yibeshya aramuka amenye ko uriya mukobwa yageze agera aha ngaha. Amakosa ni munyashyiraho. Oya, none se Oya, oya, rwose kandi. hanyuma se. Mukoreshe ubwenge bwanyu, sinzi ubwo murabigenza gute, ariko ataramuka amenye ko uriya mukobwa yari ari aha ngaha. Nanamenya ko yari ari aha, namenye ko njye twari turi kumwe. None se ubwo boss natwirukana mawe? Niwe ubahemba cyangwa njye Uyu ubahemba? wamushiye afite none umwe. Si njye ubahemba. Ahubwo turarakomanze. Bose we. Ni ku rugi rwo hanze. Murebe mudasanzwe. Azanye na wa mushiki na wa murumuna we ugira amahane. Mwana we. Ukuntu se shana nari Fungure. Fungura nyine. Ako nawe ntabwo yandenganye. Amezi 6 yose ndi jyenyine mu rugo, narashatse umugore gusa. Bari gukomanga ku gipangu cyo. Ngo boss nawe wikabya, ntabwo ari 6, ni ukwezi kumwe gushize. Ese ko yagiye ambwiye aho agiye? Ese boss mwahanye gatanya? Yahise. Ubu agiye kuyiguha. We ntabwo yagiye. Ntabwo nyunganiza nyine n'ibibazo byanjye. Oya, ngo kaje yahoreye. Mabuja, ukuntu wabyibushye none nuko ntari nguherutse. Abanyamajambo. Mabuja. Wowe uri kuza wirukanka aho usiko musigaye ushaka Ni abahungu bawe. guhobera mabuja mbere ya bose. Ndamuhobera se simukumbuye? Ako gahuye se ujya kumusiga yirirwanye nawe. Rata mabuja, twari dukumburanye. Uri mwubaha n'umushyitsi. Rata ahubwo. Njye nitwa Shyashya, wowe Bwira witwa? Désordre. Sister, reka ndebe icyo kunywa gato, ndaje. Nta no kumbwira izina. Tugize abasiribateri, akose ubundi tukajya tunaseze. Twabaye abasiribateri, iyo dushatse kurya no kugenda tukagura amandazi ari ku muhanda. Ako nawe rero ufite ikibazo. Wiva tugenda umara amezi angahe yose tutari kumwe koko? Ese tutari kumwe si umugore wanjye? Wiheje cyane. None se mu biki se? Ujye fatwa yiruka amezi angahe tutari kumwe? Ese wumva mbayeho? Ndabe ko wamara iminsi utazanye umukobwa cyangwa utazanye iki. Subiza amerwe mu isaha rero, nta mukobwa nazana muri iyi nzu uhari. Gusa ibyo urumva nawe ndi umugabo bwoko ki se ujya kwifata akazana abandi bakobwa kandi afite umugore? Aho ni sawa, nimba unyubaha gutyo sawa. Kabasi imiduri impuzu uca inzara. Genda ibintu nabi. No kuba utateguye ijya, ubwo nijye nza kuzitegura. Niyo urajya guteka rero se, twe turi abasore, ninde wateka ahangaha? Ibi ntibizi guteka, bizi gusahira gusa. Bazi guteka rero, ibintu bateka si bizi ko ari amakara buri gihe batugaburira. Mabuja, ugiye ugarukanyira ngo nta karimo. Murakaza neza mu rugo. Eh. Ambe nitwa Shyashya. Nanjye nitwa Kasita. Ah, Icyo wowe witwa? dukora itaba buriya aragukeneye, genda aragukumbuye, genda aragukeneye. Eh? Ibiki se uri kumbwira? Eh? Ni akagift yari yakuguriye. Cyane gift yanjye. Shyashya, kariya kantu kavuye hehe? Mu cyumba cyanyu niho kavuye. Hey! Eh? Shyashya, kariya kantu ni akanyu. Eh, Sobanura ko kariya kantu kavuye. Ibi bintu rero Biraza kugorana. Ibi ni ibi. Ibi bintu Bise Dore bijya babaze, dore ngabo. Mabuja, nawe waje agakapu ko kajyanye. Shyashya. Eh? Agakapu kavuye. Bisa. Ni gift waruguriye mabuja se? Ibi ni ibiki? Ibi ntabwo ari ibyawe. Aha. Ninde? Shyashya, aka gasakoshi kavuye. Ibi bintu bigiye Uyu ni nde? Ahubwo si binini byane. Ibi bintu bigiye kuba rwa rwandiko Pawulo yandikiraga. Pastor. Uyu ni nde? Baramo ibyavuye. Sister, nkubwira ngo washatse nabi ukampakanya, none Bisobanuriye. None se? Shyashya. Mare gatatu mwasobanurira ahantu ibintu Ibi byaturutse. bintu bigiye kugorana rwose, ibi bintu. Usige urugo. Ni birebire. Munsobanurire. Ndagira ngo nanjye bamfashe badusobanurire ibintu byaturutse. Okay mabuja, aho kugira ngo ushyire mu mutwe, baze reka Hakurikije mu mutwe, reka tukubwize ukuri, sibyo? Mu by'ukuri. Mu by'ukuri ibi bintu ureba hano, sibyo? Sister, koko ibi ni ibi Bigera muri uru rugo. Reka tumukubwire, reka tumukubwire. Urumva ukuntu byaje ibi bintu? Mutashusha mu mutwe. Baza. Baza muceceke! We. Havuga umwe. Reka. Shyashya. Ndakumva rwose. Ndabisanze mu cyumba hariya. Wowe niwe ubanza kunsobanura mbere yuko abansobanurira. Shyashya, ibintu byaturutse ko ntabyutse. Kandi igihe Koko umuntu asiga urugo aza gutunga, Kazi. asanga warabigize indiri y'abakobwa. Oya, bishobora kuba atari Bishobora kuba atari na gutyo byagenze. Bikaba byagenze gute? Mwe Sister, kuki muri kubyumva nabi? Nkubwira. Dore aho nibo bazana ibintu byaturutse ko Reka, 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 Reka tubivuge. Ndi kumva mu mutwe ncanganye. Kuza gushaka ukiri Mabuja, muto. asubize ukuntu tugukunda. Ngaragukunda. Mabuja, wagiye utugurira inshuro nyinshi. Reka Umuntu ugukunda riri ni banga. ibintu bagukorera. Reka iri banga. Ndabasabye muvuge umwe umwe. Yego. Kuko muri kumena amatwi. Okay. Mvuga rimwe, njye mvuga irindi. Nta kibazo. Cyangwa mvuge ibyo mvuze. Mu by'ukuri. Mu by'ukuri. Wajyanyemo hariya. Wajyanyemo hariya. Ni We. No, bareke bavuge, bareke bavuge. Kubera icyo uri kwanga ko Okay, reka- bavuga. Wa mukobwa we. Zuravanwa n'umugeri. Paul ni inkatira, Paul ni inkatira. Hajya witwa nde? Ninde yakuzanye? Ninde yakuzanye yakutanze? Mabuja. Mabuja. Ceceka kwanza, ni mwe ndi kubaza. Reka tumukubwire. Ko mwibaraguza cane. Reka tumuvuge. Canke iyo ntaraba Wacecetse se akivugira, nta munwa afite. We si umuntu mukuru. Agira isoni, agira isoni. Shasha ninde wamuzanye? Bosi, muri makeya reka tubivuge. Reka tukubwire mabuja. Uwazanye umukobwa ni Ni mwebwe mwabicana nawe tusohoka aha ngaha. Undi ibiciro nzajya bivamo aha ngaha buri munsi buri munsi buri munsi. Ubwo nizo turaziriye nyine. My Boss Comedy Series. Kora subscribe kuri The Talent Films, unayikurikire umunsi ku wundi.